Arega ibiryo byarabuze, babuze k'umutsima, bakabanza babirya bamanzaga n'ababirya. Shyiramo utundi muntu. Ingoma hano iri kuba ibya kuri uko bye bahita bibakira mu musari. Ntabwo kubyumva wowe. So kubikora nk'umuntu. Shyiramo utundi. Muzeyi. Ushyiremo ifu. Umva rero nkubwire, n'ubundi munsi nje nta bantu bampenura, urebye nabi nje nakujenjenura urukumva atavana we nje nta muntu ntabwo wandenza amaguru. Ese muyiteke se? Muri mwayiteka. Iteke yose mwe. Wambaye ikoti ry'umweru witarama, ntabwo natarama, ntabwo abo mugira imana wicaye hano, kuko nategereje kugira ngo turebe umuntu uza nawe ni wowe. Shiramo umwana. Ni wowe usurya iki kintu kiri kunuka ni igiki? Wafuze, ndareba wafuze agakoti ni umweru. Cyongeramo n'andi mazi. Gafite amataje umweru derenga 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 ni derengere koko ahubwo igote mu mibyizi. Ndega ubwe, ariko hari akantu k'agahuye ndi kumva. None hari abantu baratamani baba bari kumbaza bati ariko tuzabona ibyo bizajyana. Iyo bijya koko. Uzari hano ni igihe kimwe. Wowe sha uzi kureba. Shahu n'imbwa y'iwanyu kavuna umuheto ugakuka umutima wenyu shahu. Umva wowe gapfawe numva ashaje amashuri. Mukarage. Mukarage gushe. Irambuye kiba. Irambuye. Yego sha, Jobija ni umusore. Jobija. Macupa wowe ko atari kugufasha? Yeee, irambure mukavangavanga mukavangavange mugakarage mugakarage. Mufatanye. Jobija. Yego sha. Mwariye izuba. Izuba ni iry'ikimwa. Ubyerekana ko haba umuvumbi. Ko yaguye aho kuryoshera. Mushiremo inkwi nkeya kugira ngo ugire. None tumeze ute se? Komera cyane disi. Tuhuza. Mwana. Abantu bazabona aya mashusho bazihangane. Hari izuba ndagaco ihangane pe. Urahumuye. Ewana. Bazagira dukata mwana. Ntabwo twahera ku ya mbere paka. So guys, ngeze kino byose ariko ewana umeze neza fresh. Umutekano. Yaye mwavuze ngo ntabwo ngo tujya ngo mubone ko turi kurya. Ubu tugiye kurya. Ibi bitara kurya. Bagiye kubona bemura amacupa sha bari kurya. No mu nzu biragerayo. Ntuzaraki. No mu nzu biragerayo yane. Umva ibyo bintu byageze hanze no mu nzu bigeragayo. Bigeragayo wewe. Rwanda. Wananagore n'abari hanze bavuga ngo bakaba bavuga ngo mu Rwanda ni mu nzu. Nubundi niho ayo mazi se nagagiraga umwaro. Ayo mazi ntagiraga umwaro ariko ntamenye umwaro uguriye. Uragenda ukagaruka wavuye. Uzayambuka uzaje kuhareba niba uri umugabo. Indege ngiragenda nawe ucika hasi yishe ikagaruka hano. Ubwo rero urumva Washishanya ikagwa iyo uvuye muri Uganda ikabigarutse mu Rwanda. Ingo nyine. Urumva ko rero ntabwo igira nyine igaruriro. Ubona ko nawe ari umuzunguruko. Nawe ujya ubibona. Ake ya Mungu. Muri telefone birahumye. Muri kamera. Muri kamera naho birahumye. Ubu se kiriya kibaye neza. Yewe ko sibyo birakora. Rivuye. Rivuye. Iryo kuyagisha izuba. Ryari ririya. Ryari ririya. Atabijabura sha. Atabijabura. Mamwa. Yemwa. Ajya. Ndazanye. Umva ntago agacara. Ndazanye sha. None se ni? Saravista. Ushikija kunya abazungu. Ugera ku twafu. N'ubundi sanyishe. None se bi? Iyo mukozi ko wahemukiye benshi, inkono yo wahemukiye. Ndagira shambira bwere. Ewe. Ninywera amazi n'ubundi nta myaka 100. Anywe inzoga. Anywe inkari. Mbese ibi? Oya ariko. Undebere. Azanga timi kikoni gici. Unachana runi. Ngekora ngo. Achana bitatu. Aha. Ubu ariko ntuza ku mabuye atatu cya byahiye. Nose ho ndikubona mfite umuko gusa hari ikintu giha komana yawe. Ariko ngo bitwaraga n'inkwi nyinshi. Cyo ndikubona igihe. Uri yewe mwa. Cyo yagiye hehera. Azagiye gushaka inkwi ha. Koze kuri bihemu shasha. Hiya ndagaca. Habe. Ko bihemu wagahemukira impyisi. Yewe. Ariko wapfu. Uzahemukira benshi nuko kwimana. Ibyo nibyo wari urararira sha. Nibyo wari urajya none hari ikintu utegereje hano. Kaza ndakwihorera sha. Nta kintu utegereje hano. Nange de. Ndarishi. Uriya mwuzukuru wanjye nanjye mwazaniye ngo ni iterambirira ngo ni ibinyabazungu. Abazungu se. Ngo ni ibinyabazungu. Abazungu si wa mugabo we si yewe. Nuko yarabihema baragiye. Imaze ngorera inkono wenda ndeko yasha vuba. Ngo kuki? Ndikubwira. Ntagiye ngorera ndeko yasha vuba mwa. Nuko banagiye rero kwa mukuru wa muzukuru wanje. Abandi witwa Gidomoro. Bo. Cyangwa tese umutima. Ndamusaba aranyima. Yeah. Koko se. Kwa mugabo ukugira nta twarenganye. Mwese uri kureba iki? Nta twarenganye wa mugabo. None niho mwararenganye. Soni gashabyari. Nanjye kundenganyira ku biryo byanjye. Ibyo nihaye nitekesha. Nihindutse. Nihindutse si wataye umugore wawe wanze kumuhahira ngo uje hano ukwabihe mungaraga. Wabona umeneye ibiryo wayicumva. Nukwita uja kubihaha ndagara. Stupid ni iki wewe umwe wewe ukoze uko wize. Stupid. Ngo ni chaputi. Stupid. Uzi ukuntu yakubwiye? Ewe nguri imbwa yayindi ishaka guhiga mu ishyamba. Ba. None ngasanga akajambo keza. Nubundi ngo ni ntacyo nyine ntacyo. Ariko nasi nawe ukumvise nyine. My name is Machupa. Ukumvise wumva. I am a stupid. Yaragututse nyine. Sibyo nakubwiraga ngo tujye kwiga sha. Ntacyo narize da ariko. My name is Machupa. I am a stupid. Ndi igicucu njyewe. Ntabwo ni igicucu ngo ni imbwa. Imbwa? I am a dog. Yeah, dog. Ngo ni dogita bya bindi mwene ntuza yirirwaga ari kwiruka inyuma mu ishyamba. Ku Mana yanje. Bya bindi mwene ntuza. I'm very dog. Bya bindi mwene ntuza kwa ntuza na ntuza na mukantuza. Yewe, nta kibazo nyine. Yirirwaga ari kwiruka mu ishyamba ngo ari guhiga sha. Buriya None ngo yakwirukanye, none uje gutegereza ibyo kwa Bihemu sha, urabijya wiruka. Yewe, ubundi se ko yamukiye benshi, utaka nanjye memukiye ko nanjye kwicupa ntabwo bahambona akiyamuye. Cyane bishimye mwana. Nk'ibyo watetse hano ari gupfunyira ukajya nuko. Wanjye yagize aca nkubarire, aragira aragenda ngo hajya aho babyitaga hira, ngo hajya bya bindi ahandi bagendaga mu nguduka bagiye ngo ntibari ngo rwo nk'amafaranga da, ngo ntibarihe ahantu ngo. Darisifusi. Ngo ni Dar es Salaam da. Salamu siko nzi ko ari muri wese, ibyo kuki muri wese. Wagiye Dar es Salaam, agira aca ageze Nyabusororo, ngababonye iki kintu ngo barakinzaniye ngo nje ndagitekaho. None. Nabuza n'icupa murahangayitse mugore mbye ngo my name is Arsene Tugu Macupa, I am a dog. Hajya ntuzi ko wigeze no kotsa igikeri mwa? Gikeri? Ukananyuma nagiye kugira nagiye guhiga abantu bahaduye. Umwuko kwanyumiye mu ntoki. Wajyaga igikeri uranyima sha, nanjye buretse. Ariko bi nta muntu ni umugabo kuko aho nawe ugeraga yakurenze ubu ngubu urifashe uteka nyine n'umugore atariyo ni ukunda ujya. None. Ko nta kibazo nyine. Ariko kukurura ibiryo byanjye uri kubirebamo icyo wabihata, kandi ibyo ni ibyo umugore wawe akuziza. Ariko njyewe uranyobera ubu se nawe. Ibyo ni ibyo umugore wawe akuzizaga. Umugore wanjye se uri kuba ntaye agatabwa muri Yanjye yombi. Akakwite ngo uri imbwa, ugasanga uri kumuhondagura. Dimbwa noneho ngiye kuba dimbwa. Nibuka igihe tukiri abasore. Tukiri abasore. Igihe twari tukiri abasore. Ubwo rero mbere yuko ushyira mu bunyobwa tubanza wabwira wabisota. Ewana, twizere ko kabisa muri kubireba n'iki n'iki bimwe guteka ibi twari hariya. Sasa kandi zirageze. Ngo ni cana rumwe, ngo ni ibinyabazungu. Egora umutwaro ugushyiriyemo rwose. Bihe bihe. Mubwire I'm very happy. Wowe iki? I'm very happy. Ntabwo ntize. Niwe kubwira ngo uyimbwa cyane. Yarabwira kandi ndagiye kanyamagara imbwa sha. Uyimbwa cyane. Yeah. 200. 200 bangana. Bari 200 n'ubunyobwa igihumbi. 200 bisigara ntamari. Wagize se? Batari bake ako mwashyiramo andi mazi umunani kuko rero biba bidafashe ukabonye. I'm very happy bihemu wagahwera wera we. Shyira uruhande rumwe. Happy bihemu wagahwera wera we. Rekera aho mwana. I'm very happy wagahwera wera we. Bihe. Icyo kirungo ko mutagishyiramo se? Yo. Oh. Rero bihano nkubwire. Narose nari iwawe. Hayi ndagiye. Kandi ibyo narose ndi kubona aribyo narose mwahaye we mwarahabwa. Ubona rose ibiki andi mazi ibikombe bitetse bibikiye kuri bunye. Ntabwo icubahiro Mana. Narose nari kwa Ubona rose nurabura miliyoni. Yeah. Narose nari kwa bihemu. Ese turamugiye kuyuzuza. Ariko ibyana byo mu mujyi byarihereje mwa ubu ukuntu bisa mwa. Narose nari kwa bihemu. Hari ndagire. Nari intoki wowe zirimo n'ubunyobwa n'ikirungo cy'umutuku ndi kubona ibyo ndi kubona ari ibyo. Ngo iki? Hamwe n'umuhungu wawe sha. Shyiramo utundi mwana. Ingoma hano iri kubica ibyakura uko byaba bibakira mu nsi ariko aho kubyumva wowe so uri kubikoza mu mwuga. Shyiramo utundi. Murayujuje mwa. Murakoze, nitwa Kimaneza Nye Jeannette, nkaba mfite ikibazo cyo kutabona, dore mfite n'agakoni, ariko nabaye aho nifuza gukina filime nyicishije kuri Niyo Boneri, nkaba ushaka kunshyigikira kugira ndebe ko nazamuka nk'abandi bakobwa, ndebe ko nanjye hari icyo nazigezaho. Ushaka kunshyigikira yabinyuza yakanda kuri subscribe. Murakoze cyane. Nanjye Oya, komeza. Mugakanda subscribe, mugakanda na follow, ibikorwa byanjye bikazamuka hejuru. Imana ibamugisha.